Ufite, ntabwo ibyo bintu biba ari byiza mu kanwa kawe. Ariko wari uzi ko utuntu tw'udututsi ukuntu n'Imana yakurakariye? Oya, nayo irabizi ko inzara irya abantu. Imana nayo irabizi ko inzara irya abantu. Kandi wazikururiza ishyano, wazatuma n'abadayimoni batera iwawe. Turashize none. Toka Satani kwa jina. Dore n'amasaha yagiye. Ibyo bintu ndabyibutse, ariko mwana yanjye, ibyo bintu ndabyibutse, mpita numva inzara ihise indya. Uzi ko nari nabyibagiwe? Niyo nta n'ahantu shitani idahera. Gazi, ntaho da. Nonese Turashize none. Toka Satani kwa jina. Replay! Ya replay! Yire replay! Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Nibagiwe. Ni hariya kwa Gasengera. Wandi watetse ibiryo sha ejo bundi, tugende. Tugende. Aho nagendeye sinari ko isake y'abamarayika ameze gutya, ye baba we. Banya rero umuvuduko mu bujajwa, njye nihamagarira uwanjye, ahubwo bo barakwishe kuko ntunafite na nimero ye. Ariko kankwereke sha, ugenda uvugana n'abantu mutanaziranye, nze nkwereke sha. Ukabivugiraho. Dushuka twirirwa tubunga ku busa. Wiriwe yewe pasite. Ufite, ntabwo ibyo bintu biba ari byiza mu kanwa kawe. Ariko wari uzi ko utuntu tw'udututsi ukuntu n'Imana yakurakariye? Oya, nayo irabizi ko inzara irya abantu. Imana nayo irabizi ko inzara irya abantu. Kandi wazikururiza ishyano, wazatuma n'abadayimoni batera iwawe. Amadayimoni? Amadayimoni da. Noneho ibintu byo gutukana no gukora ibyaha uri pasiteri byakugaba. Ndetse kandi ntubizi ukungana uku ufite imyaka, ntubizi ko ari bibi? Nkibaza impamvu naraye ndose ndi kwiruka, nkabona nk'ikintu cy'ikibwa kiraje kinyiruka inyuma. Wanarota intama yakugiye mu zuru ahubwo. Turashize none. Toka Satani kwa jina. Replay! Ahubwo se pasiteri, ibyo bireka, wari uri kwibuka ko inone ari iteraniro? Harya n'iteraniro ry'umwaka none? None ni iteraniro. Yewe zatawe. Ahubwo gira tugende, dore n'amasaha yagiye. Ibyo bintu ndabyibutse, ariko mwana yanjye, ibyo bintu ndabyibutse, mpita numva inzara ihise indya. Uzi ko nari nabyibagiwe? Niyo nta n'ahantu shitani idahera. Gazi, ntaho da. Nonese rirabera he none? Ni hahandi urya gutya kwa Turashize none. Toka Satani kwa jina. Replay! Ya replay! Yire replay! Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Have bisho. Ahubwo none se ubwo nawe ushaka kurya? Nanjye nabishaka da. Yesu yaravuze ngo ntabwo umuntu akwiye gutungwa n'imitsima gusa. Ibyo menya iby'ijambo. Ahubwo turajya he? Menya aho tujya, menya aho tujya. N'imitsima gusa. Menya aho tujya, ibyo bireke twabyibagiwe, tumenye nk'ababyibagiwe. Tumere nk'ababyibagiwe. Ni hariya kwa Gasengera. Wandi watetse ibiryo sha ejo bundi, tugende. Tugende. Burya mu ijuru baracyarema abamarayika bameze gutya. Imana irarema. Ubu kera hose nari ndi he? Aho nagendeye sinari ko isake y'abamarayika ameze gutya, ye baba we. Noneho papa ahera yanyishyuza umukazana, yanyishyuza umukazana, uyu munsi ndamuhamije. Jesus, noneho uyu munsi ho ntihadi nawe. None ukaba ushaka iki? Nkaba nshaka iki? Ari nkaho uri umusore waca ku mukobwa ngo nta kintu umubwiye, ngo natigeze uri gushaka. Nyine utiriwe ujya muri byinshi, ngenda gukunda. Urankunda? Reka mbwire Satani. Nyine nyine. None saga ni kiko? Wikirirwa uhangayika, ndagukunda. Biranshimishije. Nyine ntacyo kurenzaho mfite, ntacyo kurenzaho mfite. Igihe cyiza. Ese ko urankunda? Yego. Ndagukunda. Noneho wowe papa asigaye ngo akwice. Yagenze ute? Tayari njye wagira amaze kumubona. Yewe, uretse gato, wabanza kubona ibi. Reka mbwire bro, papa arakwishe. Anyicishije iki se? Uzi impamvu arakwice ariyo? Njyewe namaze kumubona, tayari byarangiye. Cyangwa nuwagushutse sha? Ntibibaho. Nyine ubu ninde wagukunda wowe? Ninde utankunda? Oyo we uri kwishuka. Ntibibaho. Gusa akakubeshye ni akahe se wa? Ubwo yambeshye se? Ahubwo bo barakwishe. Kuko Papa! maze iminsi mvugira kuri phone na sheri wanjye mubwira ko agomba kuza n'itariki turayiziranye, ahubwo wowe umuntu wagushutse ninde? Oyo we. Ntawanshutse, cyo nzi icyo arankunda. Ubusa ninde ukujahaje? Uzi ko nagize ngo byibura utoye n'100,000, nawe kumbura kuza wishimira umukobwa ntabwo yagukunda. Mama, umukobwa we mwiza ate, marayika mu bamarayika. Gabanya kujahagurika. None se uwo mukobwa yitwa nde? Ese ubundi ni uwahe? Yego nyine sinzi naryo, ariko ejo azarimbwira. Ubu ni uwahe se? Ni uwahe? Naho ejo azahambwira. Ubu se ugira telefone? Ubu se niba mwahuye bwa ubu se mwahuriye? Umukobwa maze n'ejo nzanamubona. Ngaho muhamagare turebe se. Dore yego yesangatse nambaye, ariko ejo azayibona. Ntabwo wanditse nambaye. Ubu se muzahurira he? Ntitwahuriye se haruguru y'irimbi? Y'irimbi koko? Ni iy'irimbi se? Ubu se ni kuri ihe rimbi? Reka mbwire nuje. Reba umanutse gato, Reka mbwire. ukongera ukazamuka, ugacurikanura, Ni ibiremwa ukagaruka imbere. yashyize Uzi ko wagira ngo uri gutera mu igipimo. power. Umva rero Bishop, sibyo? Ibi bintu njye ntabwo nabyihanganira. Inzara irandiye aho twagendeye, iyo Mana nishaka irorere, sibyo? Imana nishaka irorere kandi. Ariko ubundi kari ibyo ngiye nkunda kubaza abapasiteri bagenzi banjye, usibye ko uba udushuka wowe ufite n'izindi mbaraga ugendera, sibyo? Ubundi usibye ko nyine uba uri kudushuka, twebwe twungukira he? Twungukira he nyine? Banya rero umuvuduko mu bujajwa, njye nihamagarira uwanjye, ahubwo bo barakwishe kuko ntunafite na nimero ye. Ariko kankwereke sha, ugenda uvugana n'abantu mutanaziranye, nze nkwereke sha. Ukabivugiraho. Buretse ariko. Ubwo ugiye kuvuga ngo umwuka ngo ndawishyura. Mwungukira. Ngo umwuka ngo ndawishyura, ngo narabyaye, ibyo ndirabireba, sibyo? Ngewe ubu ndarambiwe. Genda ujye muri urwo rugendo wenyine, inzara Ese irananiye. ubundi uri gusengera iki? Ibyo ndi gusengera se. Narambiwe, mujye muhaga mwenyine, ntabwo ibi bintu ngenda nabyemera, sibyo? None se urarambiwe, uri gusengera nde? Ndi gusengera nde? Si mwe se dukorera? Si mwe amaturo muyangatwa, sibyo? Ariko buriya mugira ngo izi mbaraga ahantu twazikuye ni uko gusenga ducika intege? Reka da. Umva, izazihorere. Yewe. Ibiziretse, umva, genda umenye ibyawe wowe n'umushumba wawe. Yeee, uzicuza nyuma nyama. Nzicuze. Hehe. Dushuka twirwa tubunga ku busa. Wiriwe yewe pasite.